Yewe, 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 yewe! Barengereza guca koko. Bari kubona ku isoko byagenze gutera. Sha, baba batwajanye ntibakunze rwose, ntabwo no kureba izamwitaye kuko abandi barayiriraho mwa mwese ko mwayagaye. Yego di, nimwe mutondeke inkubure mubyuka, ndakubona mwe mubyuka muratondeka. Yego, jya kubirambikaho. Fatwa. Ntabwo ndebe ndi kwikarabira ukanyanduza. Ah, Ni ukuvuga ngo ntuzagiye kuza, urukumva agasoma siko mwese nta n'umwe ushaka kunyumva. Ni wa mugabo ni uw'umugore bagiye kuza. Ibyo birandeba, hariho mufitanye gahunda, ngewe ibyo biri kundeba. Yewe data we, ngaho buri wese akubura izi ntebe zivana. Ugatuma uri kujyanira hehe? Icyo maze intebe zivana. Ko wanyekera intebe cyabanje baricara mu iyi sirikare. We kubura hura. Ibintu ndi gutegura urabizi. Kubura hura bicaza, none mubure baza bicara. Ariko da wareka kwiye. Ni babiri baricara, urubanza byose byasa rero. Iwewe Mana we, yewe Mana. Ariko si ni ngombwa bicaranira. Ko si kuri kwitambika, wareka ntiyogereza intebe zanjye. Wakomeza kuzoza. None kuri kwifunga zose. Udushimba mwa akagira uza ugasanga kibaye ikibazo. Izo ntebe mwe muzikusanye mumenye ngo Muzikusanye mumenye ngo uriwe. Ni ukuvuga ngo rero data Gatungi. Hano hagiye Oya, oya, dutegura kiravaho mubigire, nta kibazo. Nakubuye ubundi babiri ni ngo nirirwa ndakora intebe zose baricara ku kidomoro. Ariko ninde uri kunyangiriza saro? Mwandekera saro. Iyi ntebe mwatoheje se mu Ayiwe. Oya, aha niho baricara, aha niho baricara, zana nshyire mu gaciro. Urashaka Ariko da wandekurizaga. Ipantaro wagira ni ingufi ngaho uja kuncira ibishimba mu nzu mwotaba ibaraza. Karabo. Ja gushyira bya bishyimbo mu Nitekere utu dushyimbo. Ntabwo mpari. Gasima. Ntabwo mpari. Ibishyimbo bishobora Mujye mukomeze mumfate nk'udahari. Ubwo Michel bose bagiye. Muri kureba se, siwanyemye no ku bishyimbo, siwanyemye no ku bishyimbo. Ujya ujyana witonze ugira Nakubwiye ngo subiza. Mureka bijyane, nta kibazo. Subizamo. Jana, nta kibazo. Ndakubwiye nsubirizamo ibishyimbo. Ijana, ijana. Ndavuze ngo nasubirizamo ibishyimbo. Ariko umuntu akubwiye wa umva, buri wese ari kwirwanaho uko nkubwire. Iwe mwana we, kamamagara baricara. Rwose mbwana Nzabamema, twagiranye gutya turaba tutajya tugusura, ibintu byari byiza. Ariko Mpamagaye amazu. Ahantu uri kuyijyana. Ese mwaje muraza mwitonze, kabaga ngo nuko kuba umuntu afite abasore. Ndakonde kureba mwese mwashabitse ibintu mwabigize da. Mwazana nkikuburira surface yanjye. Wakwitonda kandi njyewe ufite ibyo ndimo. Atagira ikingwa. Mvira muri surface nawe. Ese mwana, ni iwawe cyangwa ni hano ni iwawe? Ndate. Ese nijye mugiye guterekaho intebe mwa? Umuteka hino. Ewe data we, ngo nanjye ngo mfite Ariko abana. Ubundi karabo igihe wabangamiye cyareka nkureke n'ubundi byawe. Icara kuri surface, ameza y'agatera hano. Ko umva ko mwese mwashashanya hano. Ariko woreka kunyitambikira muri surface. Urareka amazu uri kumva, njyewe mfite umushyitsi wanjye ugiye kuza yicara, ni hano nateguye. Wamenya ko ndi kwakubura? Nimba ari umushyitsi wawe ugiye kuza, wakubura akahicara. Ndi kukubwira igirayo. Ibyo byaba- Mbese nta bashyitsi banjye. Birabareba. Babahetse tubanaga muri groupe baraza kunsura, nanjye ndi kuyitegura kugira ngo mbite Oya. nje baricara mu iyi surface. Nje ntibangana, none reba araza sinaba kubura. Nje baricara Ngo yanagura mishyira gusa bagiye kuza. Ibiri Mbese ibyo ngibyo by'abamigoro. Ariko papa rero muri abantu bakuru. Yego. Reba cagashuma. Arumva agasi kwajya nta n'ubwenge agira. Icyo nshaka ko surface yanjye iraba. Nawe ugende, nawe Undebe. Undebe. Iyi ni nini, iyi Oya, ni iyi nini. ni yanyu, iyi. Rwanda kubwiye ngo nanjye curuza intebe hano, subizaho agatebe kandi kumugire vuba, urongera kunkinisha ndaguhanyo, ndagusana berekano igihe umuntu abaga yabarekeye mwangegera mwe. Nje ndababwiye abashyitsi banje bagiye kuza ukwanje, bana agatebe kanyu igira je umuntu urongera kunsandaguriza ibintu arabizi. Kora ibyo uri gukora byose. Banza baricara. Nanjye uraza gukora ibyo ibyo nshaka. Niba uraza gukora ibyo ushaka, umbwire, mubwire iryo jambo rimwe gusa. Uri kumva mba? Nyine uri kunyumva? Umva nkubwire mwe wa mwana we. Gasumari. Nyirikarimi ikaba yatanze umurozi gupfa. Reka kuba uranyanagura mu matwi. Watuza utasanga guhombanye. Inezerekezaga umusazi wa mwana we. Kubizi gasumari kakundaga amahane. Waretse kumukuraho intebe, waretse kumukuraho intebe. Wakoze urakunda ibintu abaga ari gukora. Wewe niba ari ntuza yawe, mutegure ukwawe ukwawe. Ibihano byose ni ibisara ko byose ni n'ibihwinini birimo, nta n'ikizima. Iyi sahani umuntu yarara ayirira, none ko bigeze umupira. Oya, ariko ntaho bari. Yabishimba ari kubiyora. Abijanye. Ari kubishyira muri mvirope. Mba mwaryo wa ntabona ndamubwira ajya wabishyira muri mvirope. Sohoka, sohoka. Ariko da. Anakuzura igisambo, sohoka, ntabwo ushaka. Sawa, sawa. Buri wese ni ukwirwanaho, buri wese ni ukwirwanaho. Mwigireyo, mwigireyo, mwigireyo sha. Umva nyine. Mwigire, ninde ugurana iyi ntebe? Ariko se ibi bintu muri kumwe, ndababwira ngo mwigurane ibi bintu. Mutambuke mama, watagira n'ikinyigwira. Mwigireyo sha. Ubwo njye aho baricara naho muraba mwasigaje mwe mukinguka, ntibahasigaza ndicaraho. Uyu ninde utondetse ibi bintu hano? Hano hano haraza abanje, haraza abanje gusa. Mwigireyo umwampereye. U Rwanda rurakarama koko, ubuze ngira abasore, abwagira n'abasazi gusa. Ibintu byanje bigiye. Bakarago mazi wagavura. None nje kwizana hano ntizi nyitirize nkwereke uretse ariko. Gasumaga mazi wagavura. Agamaze uri kumena wagavoma. Ariko buriya. Kubita ntabwo yayavoma. Narakubwiye ati hari igihe tuzahangana. Sinzi ibintu ushaka kugira wigeze uyavuga. Mwebwe byarenge no kuvoma mwebwe. Aga mazi nico muri kugamena. Ngiza hano nkwereke. Njeza Oya nyine gasoma, uje uranyumva, uje umenya. Njeza najya kwivomera ga. Nyine uje uranyumva. Tujye turumvikana. Iyo ntamugukiza mufate. Yaje. Mufate, mufate. Uje kurwanira iriya hirya. Umva nkubwire rero. Uretse agasima ruteye kuvatera amahane. Uretse. Wenda mfasha gutya. Ndakuvoma. Jya kuvoma. Hano nta mazi ganyu gakihari. Umva nkubwire. Umeze unyangirize sana. Nze nizanira amazi kandi. Mwavuze ko muzarwana. Ariko koko ariko mana yanjye. Ubu nkamwe kuko tujye turavugisha ukuri. Ngarutse kurwana. Nkamwe nk'abasore mfite nkamwe mungana gutya. Ubu si muri kumva uruga gutya. Ubu nta n'icyo bagahita mujemo no mu gisirikare. Mu Rwanda iki gihugu. Reka reka. Abo nka murabakundesha umutwe gusa. Ibiki. Ariko kwa reka mbanze mba. Yewe mfite abashyitsi. Reba akavuyo umuntu abashyitsi. Abashyitsi bagiye kuza. Nje ndi kugira ngo tubicaza. Kandi ari wavuganye n'abashyitsi. Abo ni abawe ariko mfite abashyitsi banje bagiye kuza. Nawe ufite abashyitsi. Abawe bategurire hariya. Bategurire hariya. None Ujye kwirirwa muri ubundi ibintu byose ni ukazana intambara. Ibintu byose ni ubwumvikane. Gusa imbogo yaraza asanga hano hatigeze Ubu kare naho kuba. Karikosi iyo mureka amatiku umuntu nitondekeye intebe muratondokura. Zitondeke zose. Zose hamwe. Ibyo ni ibyaha. Abashyitsi bagenda bafatanya n'abawe njyewe. Banje ni hano ku runo ruhande. Reka muri ibisambo. Ubwo njyewe Sinabicaye abuze telefone byagenda bite? Ninde? Umushyitsi wanje abuze nka telefone. None Cyangwa akavuga ngo telefone ngo kintu sinzi abashyitsi. Ubwo iyo yaba Wava kuvoma mwa. Iyo yaba yari. Nanjye nanjye icyaka sha munteye icya munteye icyaka. Ariko mana yanjye, uzi ikintu kiri kunsetsa? Ukuntu ago mazi unyoye karimo umuti w'imbere. Nizanira agasafuriya karabo mwereke ibintu nikorera. Agasafuriya k'iki? Iyo ntebe wicayeho bayiguze. Iyo ntebe bayiguze. Gusa mama wageze ngo nyemewe imitwe yawe. Nyemewe ko nabyaye gisimba. Ayewe mana we. Ndabakiza ikibaho. Mbese nawe ufite abashyitsi. Abashitsi nyine babandi baba bo mu shirahamwe ry'abahetsi. Iyo bararya iki ko mutashatse ico bararya? Warize kano kantu nkajya kwihahira. Rata none bararya iki mwaka utahashe ico bararya? Wari ufitanye gahunda nawe se mukaba mwanagwanye kuri. Rata mbwira ibyo ngafite abashyitsi. Abashyitsi bawe batashakiye ico bararya. None ubwo bararya iki? Umva mwa karaboshe karaboshe anda hano. Umuntu ni ukukubaza ibyo mbajije karabosha muri kumwe nawe. Birakemutse birakemutse. Ubusumare wajya uragira ubwenge. Urukunyakurira ibiki? Mahano bw'amafaranga. Agaye amafaranga. Ago wagaruye si none ntaho bizi. Arura mu biki? Agaruye kuki? None ya ntama wagurishije si nta mafaranga ngo ibyo wahahiye data wagaruye. Reka manze mvugane nawe azi. Data wamuhahiye biriya biri kusiniya mbonye ngo nibyo arakiza be mumpaye. Kanzera, uretse mvuga tuvuga. Iyo nyine ugiye, ngiye nshaka kumubwira aka nshaka kumubwira. Wehe ugiye duha umwanya. Oya, Oya, guma hano, guma hano. Nabanza ngaruke. Guma hano. Narebera amazi. Uri kureba ku mazi atanagamiye. Ugenda Uri ugaruye. kureba ngo ari amazi atagamije uri kureba. Nyine wehe usubiyeyo nawe uragira. Aho mva nawe ibintu nyakuri. Ese ko ari wowe wayimaye ngo ugere mu 12. Ntawe agakoresheje. Wowe waba uri gukora. Sigaranye ibaranga. Nawe uri urusambo. Shaka gutunga atari yazi kuzi ko kagiraga amahane. Uzi ngo ni nuko uzagira ingoreko yawe ukagira natwe ukagira gucika. Se waje? None no. Mvose. Yewe, yewe, yewe. Reba ibintu arimo pa. Nta kibazo, mushake, mushake, kuko nagushaka, kuko ni ikibazo. Unagataye se? Mushake. Anda makoti Nyine. gawe. Wewe wamushatse nyine, ndekura wema mushake. Nese hari ikintu nkubaje? Nyine we mushake. Nyine nanjye ndi kukubwira mushaka. Umva vuba, gushaka nyine wamushatse. Hava ariko. Nyine ndekura. Hava ariko na ariko si ngaga nagumva. Akira, shaka no mo hano. Shaka mo hano, singahagarara. Akira, shaka mo hano. Nyine rekuza. Shaka mo hano nyine. Rekuza. Chunga. Ese macho sana ri. Ese nagawa. Nimero na 200. Ngaba wigira ngaba mugagabe mwa. Anda. Mugagabe, mugagabe. Jana no intama nyorora. Aki. Nje ngo mufata yanga. None biriya wahashe, biriya wahashe. Yana hashe ni kunuza yanje mu mafaranga yanje. Anda. Cyangwa se itiro. Nutagaba. Nimbona umushitsi hano ngaho. Anda. Sichafata mbese. Zana ntabwo ngaho. Anda, jana, jana. Zana ngaho. Zana. Sha, jana, jana. Singagwe se nawe usanga jana. Jana, Ngo nawe nta mushyitsi nshaka. jana. Buri wese acungane n'inkono ye. Okay, nanjye iyi ntebe. Sha, Buri wese acungane n'inkono ye. Sawa. Nsimbuke ku muhanda ndebe utwo niteke. Ubwo buri wese ni ukwirwanaho. Amafaranga rwose mugashaka. Nanjye amazi haragira umuntu ubakoraho. Wambwira ngo Ndababaza, amazi haragira Amazi ni umuntu kutabona ubakoraho. amazi iki? Muri imisega nta mwana muzima muri mwe n'uwo. Umusega ubyarwaga n'ukundi data, niba ari ibintu by'ibiba bya politiki, ibintu. Abapanzi abana muri aho. Yego, yego. Mukomere, mukomere. Sawa si mwana, ewe data. Murashaka rabo. Komere. Ewe data, yego, yego. Yesu we, ahubwo usanze nta n'ikintu. Nyirabikenyeri, ariko makuru yibera. Cyane, araho mwa, araho, araho. Ahubwo mparukanye na wa mukobwa wabo kwa Poyo, ndetse na Mporogoma muri ya mitsi twari turi kumwe. Si mwako muri gushashana, nta no kugukorera umushyitsi. Reka mbere akagongo. Hano ni intambara. Icara, ariko nta kibazo twaragize rwose. Mu ntambara none. Uyada. Mukomere, mukomere. Waje, mukomere, icare nihano. Oya, oya, wijamo umushogo utari uwawe, icare hano. Komere muzehe. Oya data, icare, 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 kaze nkurebe. Dore rero ntugire ngo Kaze nkurebere. Kaze nkurebe, nta kibazo. Oya, shaka ikintu utegura. Mukomere. Kaze nkurebe. Urokwa. Ko uri kumusuhuza? Kumusuhuza. Data, data, ntugire. Uko uri kose ni ukubyerekana, nuko ukuri Kaze kose. nkurebere. Ukicare ku kazuba. Wicara, wicara. Nyine mwe mwitora. Nibo bagomba kwicara ku kazuba. Reka nshake icyo noneho turya. Urashoboye rwose. Reka nkuzane akantu ko kunywa. Kera nyine umusore yafitemo akantu k'akabara yagushikaniza nkaguti kandi arati. Ari kugaragara. Ese nawe uje hano? Ninde ukubwira ngo uhinduranye imyanya? Iyo mu mboni aho se? Icara hano, icare hano, kanze nkurebere rata. Mwiriwe. Amahoro. Mukomere, mukomere. Sinajya simwe muhekaga, ariko uri gusuhuza aba ngaba mufitanye izihe ngaramwe? None si umva. Icara, icara, icara. Kaze hari umuntu uje kureba. Reka. Komera, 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 komera. Kaze ntiri udukombe bahuka. Aho hantu uhagaze uri mu byomvira ku ntebe, ufata iyo ishyira iyo hino. Akira, icara hano nawe. Mwari mumeze mute? Sha. Uzi ko kuva cyagiye wagiye uri nyine unarebye ntabirenze, ariko muzehe mbabarira. Kirazira kugira abana. Mwe muranyenera, ntabona kuzanye data, ndi kubona itoto ryabaye itoto. Uzi ko umuntu, reba umunota umwe. None reba cyagiye ukigera, reba cyagiye ukigera. Banuza bahise kugira ngo bahise batuzanira. Dore rero nawe nadutekesheje hano. Bahise tujya Yampamagaye. Ntuzira ariko guhamagaza icyo wari wagiye. Nawe uri umunyenda be. Wanjye ntabwo ari umwana nawe ukorera ku cyatsi ndakubona. Ariko pa namwe umuntu akaganira. Ntabwo wagiye. Ntabwo hano ari iwawe. Ndaje kukunywa. Abashyitsi bo. Dufite abashyitsi da. Nica akanyota, nica akanyota. Uyu. Uramenye ko nari nyishwe n'akanyota. Aba. Yewe kanze muzanira akandi kantu. Hamwe nari mfite n'icyaka. Oye, buri icyaka nari kukubona icyaka wari ugifite. Ariko we akamazi uri kumumpera ibintu buri wese ari kwigwana ukwe. Naho tubaga mu rugo. Ave. Uzishanganye mwasaze ryari? Ariko muze hano katari wanyu twahana amahoro kandeka ko. Nico. Muze nawe wabibonye. Ubwo Nta mfura, nta bucura, nta mwana, nta se, nta nyina, nta byananye. Twari twavuganye ibi ni ibyanyu. Ntabwo ibi ni ibyanjye ahubwo have. Ako ngako se nako gashiremo hano. Mbaragumye. Umeze neza. Mwatamire. Wamwibutse. Tuzagira ngo naranakuze muze wajya ugabanya ibintu byawe. Mwatamire. Tamira. Data yarambwiye ngo mbihere ratagira. Buragira burigwana. Ariko gahunda ni Kaza twirwane. nongera ngo utabikire. Ewe data we, naho se sha mvuye ku muhanda nsanze akantu ko kunywa bisa n'urufigiye. Nageze mu mutwe wa twirwane. Uri kurya ibintu byabazanye hano ni iwanyu. Muba ntawe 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 umuntu, Geranda nta mwana, nta mugabo. Bose baraduhesha. Hirya hano kwigwana. Gahunda ni twirwaneho. Hano yavuga ngo habe ndani yagisho nta muntu Nta mwana, nta mukuru. Izo ndamuje murazijyana iwanyu. Ndi umuntu uhekanaga. Nkaba nari. Ujye murahekanira iyo hirya iwanyu. Ihangane gato kaze nkuzana. None nagira na. Ntabwo wajya guhamagara abahetsi. Ntabwo guhamagara abahetsi wowe. Sawa ni wari ufite igihe. Ndebe. Yose wowe uyimuhereye iki? Ariko namwe muje murareka kwifata nk'inzu. Yose wowe ko nari guhaye isahani kubwinyi ndaje. Hano ntabwo narakeneye Ntabwo kutirwa mu mwanya wanje. Tugenda nkugurira akantu ku muhanda. Wihangane mwabirabuze. Umwanya wanje. Ngahaguruka mugende. Apa ndeba reba umushyitsi wanjye ibintu mukore. Ubwo mwara muze haguruka. Haguruka kari nawe. Akobe wanjye wa. Bakagenda kari. Uwanje agiyeyo. Uwanjye.